Ndaje ngo uhamagare mu kanya, ndahita ngaruka mu kabari, ntabwo mbatindira rero. Ufite igihombo. Ariko Byose kuba ndabyibuka. witonze gato, ni mu rukiko, ndakuvugisha. Ubu turarucyura. Mutuze mwigire. Ansindisha iki ariko? Ansindisha iki? No, ntabwo najya ku kanwa n'itende. Wowe humura, ndahita ngaruka aho ngaho mu kabari. Sinabemereye kubagurira se? Fata agacupa babahereze sha. Yego. Ahubwo se hano bihagarika he? Zanjye ziri. Anywa inzoga se bamutsinda, ariko arabeshera ubusa. Ntabwo naburana n'icyayi ngewe. Gutembagara kuri, gutembagara kuri, urabona ari umuntu unteye impungenge. Umucamanza araje, kadutangire, sawa. Mu ntambara y'ibinyobwa, urugo ruzinduka rwateye injongo, rwabombotse, zaryoshye. Cyane. Zirimo mberenge yo mu ntuntu iravugira ababyara bo mu ntumba, zikabamo icyayi cyo mu nkuka kirivuga nk'ikizi cyo kabura icyago, zirimo jemazi umuhazi w'inka, niwe muhuza wo mu nkiko, byahigana ubutwari bwacya tugatabarana. Inariye jye jyewe jye jyenyine urwabigira umwami, izi ziranywa umugabo zisiba undi, mbadoga data bigarukana inkindi. Ah, okay, nitwa Cyayi, iwacu ni mu Nyaruguru, nkaba y'abagabo amazi ya ribana yera w'inka n'ingwange n'icyungamiryango, nkaba icyomoro cy'abasinzi, ndi ikivugo cy'ababyeyi, ndi icyayi, ndi icyanga gisa umugabo ntangaha ni motari, ndi gati k'ibitotsi agatera abanyeshuri gutoroka, abatanzi bakazogoga, ndaburana abagabo banjye banyazwe. Uretse. Ariko cyayi uratangaje, impamo ya Mungu urababaje. Ubonye ngo urihama ibigwi ntabyo, ndi icyomoro cy'abasinzi, ndi ikivugo cy'ababyeyi, ndi icyayi, ndi icyago, ndi icyamamaramahanga. Ahubwo rwose uri icyo ntamenye niko. Abo basinzi, uzi uko dusinda? Ese uzi impamvu ituma dusinda? Ko hari abo usanga mu rugo byanze, abana babo babari nabi, bati dushaka no kujya ishuri, isabune nayo nta sukari, bodaboda nazo munoma. Nuko ese urenze kuba umubyeyi, naho waza ukaba umushinga, ibyo byose wabyishima, abagabo bawe banyazwe? Si ibyo kandi, hari n'ibindi. Hari uwo usanga rwose nsanga ati icyo ndaje mujyanama nibaruma nimume rwose, bagatangira n'agahinda, ati ubwo yaje umugore wanjye, ati mugabo mwiza nkennye ibirungo, ni umugore mwiza nabihaye sauce tomate, salsa, sosiso, salade, isereri, gato. Ubwo iyo si siyasa, iyo si siyasa mba sibwo nyamugore yikorera ikirere y'igicu kirabura nyireba, ati se ukeka iyi minwa yanjye nzayisiga yose ra? Iyi sorosi bano usanga nzayisiga yose arisa, cyangwa uba wumva imisatsi yanjye nzayisiga urwato? Ariko ye ntiharya ngo mwimirijwe mbe ni uko ngo mwimurire intebe, nese ko nshimye bimwe biribwa, ibitaribwa bikananyobwa, wowe urarungwa ngo uribwe nabi? Ati njye ni nkwe, niba ari icyo ndeka mburare de, n'ejo nziriza sinzarya, ariko kuri impamvu mu nzu ubwo mba nsimbutse y'urusika hato nkatanshikuriye kose. Ati none rwose mujyanama, yari ndaje ngo wumve ibyanjye, sorry, icyo cy'abagabo nanjye ni barumani, zana n'izindi, bityo gatanu urufaransa ziswe, ibibazo byose yabirenze, iby'isi bigenda bisigara, igihuru cyose abaza turinde we. Ati nkwaye inka nawe iyindi, none icyayi ngorora icyago icy'abatifite banywa nk'abarwayi gute? Uretse icyayi isubutu ndacyaba. Nabaretse, nabaretse. Ese uwo mubyeyi aho yabyaye, mbere ya byose ngo byari mbanze byemeze ko ibyo byose ari bye, kugira ngo byose ntibyacika, maze rero ejo umenye inaha ibirori byose ubona aha hanze byizizwa mu nyandiko ya vino. Ureka izo wino z'amafuti, ari abashyingirwa, ari abashyingurwa, ari abataha, ari abarara, ari uwavutswe n'inzoga yaba yakuze ati inzoga, ari uwashyingiwe ni inzoga, yanashyingurwa bati inzoga. Mbere ya Yezu tunywa inzoga, nawe ubwo aje aduha inzoga ati ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye. Amba. We none urinde wowe usuzugura umwana w'Imana? Imana y'u Rwanda nakoze ku bw'iyi ngofero cyo kunywa gituma uba igisore, wanahaguruka ukumva wabaye muremure, eh? Oyo ezali emeleli epesami na Nkolo mpo na kolongola moto na bowumbu ya la sete. Tonton Skol kitoko blo. Haha. Maze umwenzi w'inzoga mbi, uwahavuka ndahavuma, ntakagwa imvura, ntakabe inkumi, ntarya akaboga ngo akomwe akaboga nyirakabogo kabi iyo mayimayi bayimurohemo amiremo nkere yo kabure setu njye nagiye. Harya ngo wiswe gahuzamihana, ahubwo witwaga hahamahano, niko kukwirya ikiyobyabwenge. Niko dore abagore b'ubu ntibakiryama, yewe nta n'ukiri madamu, bose bemeye ko ubuzamu barerera baburaye, ntabwo abana banarwaye inzara bose yabahaye, abakuru biziritse iyo myeka, abato basinziriye mu misego. Hari kakanga bakaba amaso ngo uwo mutware imbeho itamwica, ndetse akarara imbere y'urugi mpaka nyamugabo atahutse. Ese uzi kurana n'utura umubi wamaraye abakoma amashyi? Ariko reba aho mu gitondo nyamugabo ubwenge bwiwe bwagarutse gusa, ugasanga isoni ari zose, nta kubyuka ngo yarwaye, kuvuga neza birusha rwamo rw'impundu. Ati: "Kigira hino umugore mwiza, ngira icyo nitumira urukundo cyono, genda untekere ka cyayi, nda amafaranga ajya ku ifuru, maze uhahehe n'umukati, maze ucyo usagure y'ibirayi asigaye rwose aba y'ibirungo nyamibwa yizihiye urugo." Uraka buriya nyakugorwa ubwo akabiyoboka ngo ubuze ukaba burya agwa neza kuva na kera, we si umuntu n'Imana itagira indaro, imfana kayo ya nta makemwa n'urukumbuzi rwo mu Karagwe, makoma nyamusasira makomba, akabura ntikaboneke, kataboneka ntikarutwe, katarutwa ntikazime, kazi kishibukaho ubuzima nk'umubonye ugira utihirwa. Maze buri kanya, buri segonda, akajwi kakambukiranya mu cyumba ati: "Se icyo cyagaho ntikiraba nako, icyo cyayaho ntikirashya?" Undi ati: "Ndaje mugabo mwiza." Hishyu ngicyo abatifite banywa nk'abarwayi. Ngaho bangejeje ku meza, amerwe yimanuye umukora, bakamiraza baganira ibibazo, bakicara bagacoca, bakabicumbika babiciye. None cyayi ngo njyewe ndi iki? Ndi icyayi, ndi icyanga gisa, ndi ikivugo cya motari, gati k'ibitotsi agatera abanyeshuri gutoroka batanzi bakazogoga. Kigali we, mba mu mashuri y'abanyabwenge, nkaba mu masare y'abanyarwego, mba mu mashakiro ya hoteli, nkaba mu mashingiro ya geto, mba mu makopa y'amafiringi, nkaba mu mabanki y'abanyabyinshi, mba mu matasi y'abanyabyaha. Imigambi myinshi yicurwa nyumva, ariko cyane nkagira ibanga, simvuga ntarivuga. Ngiki cy'abamenye bankundira igihingwa ngengabukungu, uve ku kinyobwa ngandurabuka. Urabyikuramo. Maze rero ubwo kare kose ndakomeje kubumvira, umwe kwina ari yuda ati: "Niye rutaneshwa, mbarusha umwami, bitugu bya mukuru, ni jyewe ku gisekuru cya ntacyo isubabyara, mwese ndi umwe, buri umwe mu isibo namuhaye, namushinze imimaro ye, ntawatira undi imbibi, ntondarume, ntihabaho gutsinda nko kuzuzanya." Maze rero kuva ubu none buri umwe yubaha undi uko areshya. Icyoshya abagabo ntikibe icyivugo cy'abagore, kandi icy'abatifite ngo barya nk'abarwayi ntikibe intambara y'ubwiko. Hese aho muranyumva? Ntihabe kuzuzanya muri byose, ntihabe kwitana ba mwana. Ubuze amazi afatayo yandi, nicyo cyungura nk'umuryango. Ngaho nka none aha nimuhoshe, ahubwo muhoberane, muhuze. Uhereye none nta ntambara y'ibinyobwa. Cyo cyo nicyo.